Ikaze kuri buri umwe wese cyangwa se kuri wowe wagize gutya ugafungura iyi channel yitwa Pamba Lugha na Jemuve TV. Ni ukuvuga ngo taka ururimi na Jemuve. Njyewe nitwa Tisha Jemuve, niyo mazina yanjye, niyo mpamvu yitwa Pamba Lugha na Jemuve TV. To decorate bivuga gutaka cyangwa se kugira ngo ni ugutaka. Rero ururimi, turigana ururimi hamwe rw'Icyongereza cyangwa se ururimi rw'Igiswahili, nk'uko mubibona no kuri iki kibaho cyangwa se kuri ubao uko hapa hariho ururimi rw'Igiswahili, nirwo ngira ngo dutangiriyeho. Rero amazina yo nayababwiye, ni Tisha Jemuve. Tugiye kujya twigira hamwe ururimi. Cyo ngusaba no gukora subscribe, share and comment kugira ngo n'abandi baze kubibona, kugira ngo ujye ubona umwanya cyangwa se uko uganira nabo. Ururimi kurumenya ni ukuruvuga. Ubwo rero gira umugisha cyangwa se abandi, gira umugisha abandi, ubasangize aya ma video cyangwa se ubaze kubabwira iyi TV kugira ngo nabo baze barebeho cyangwa se bigire hamwe ururimi rw'Icyongereza n'ururimi rw'Igiswahili ndetse n'izindi ndimi tuzajya tureba. Reka dutangire. Uko mubibona aha ngaha handitse ngo iga Igiswahili, ni ukuvuga ngo jifunze Kiswahili, iga Igiswahili. Kujifunza bivuga kwiga. Iga Igiswahili, jifunze Kiswahili. Iga, jifunze Igiswahili, Kiswahili. Jifunze Kiswahili, iga Igiswahili. Reka duhere kuri salamu. Salamu bivuga indamukanyo cyangwa se ugusuhuzanya. Iyo uhuye n'umuntu nk'uwo umubizi, umuco w'abantu ari ugusuhuzanya. Iyo uhuye n'umuntu utazi uramubwira uti bite, amakuru, cyangwa se ukaba wamubaza ibintu byinshi bitewe n'uko muhuye. Ubwo rero nibyo tugiye guheraho kugira ngo tuzaze dukomerezeho n'ibindi. Twahereye kuri salamu cyangwa se indamukanyo. Turi buze kurebana kuagana. Kuagana bivuga gusezeranaho. Hari uko usuhuza umuntu mukaganira, nyuma mugasezeranaho. Iyo usuhuje umuntu, nyuma yaho ugira gute? Umusezeraho umaze kuganira. Iyi nshinga rero iri hano, inshinga mu Giswahili bayita kitenzi. Kitenzi hiki, iyi nshinga yitwa kuamkia. Kuamkia ni ugusuhuza cyangwa se ni ugusuhuza cyangwa se kuramukanya, ariko mu Kinyarwanda cyiza ni ugusuhuza. Gusuhuza umuntu rero ubwo ni kuamkia. Kuamkia. Hano turi buze kubona ngo hujambo. Hujambo, hujambo bivuga umeze ute, uri kubwira umuntu umwe. Hujambo, umeze ute. Hujambo iyi ntabwo ari ija, ntabwo ari hujambo, ntabwo bavuga ngo hujambo jya. Hujambo iyi ni jya. Hujambo, umeze ute. Hujambo, umeze ute. Sijambo, umeze neza. Hujambo, sijambo. Nanjye nimubwira ngo hujambo, urasubiza ngo sijambo. Hujambo. Okay, twagiye. Hujambo, sijambo. Kadukomeze rero. Noneho uvuga ngo si hujambo uri kubibwira umuntu umwe cyangwa se uhuye n'umuntu umwe, ariko iyo ari abantu benshi, ubwo ubwinshi bwa hujambo ni hamujambo. Hamujambo. Hano iyo uvuze ngo hujambo, umeze ute, urasubiza ngo sijambo, meze neza. Hamujambo, mumeze mute. Hatujambo, hatujambo, tumeze neza. Ubwo nuhura n'umuntu umwe mu nzira cyangwa se ugahura n'umuntu, ushobora kuba ari umuntu mukuru cyangwa se umuntu, umwana wawe cyangwa se mugenzi wawe, uzamubwira ngo hujambo, ahita agusubiza ngo sijambo. Nuhura n'abantu benshi bari kugendera hamwe, uzavuga ngo hamujambo, ntabwo uzavuga ngo hujambo kandi ari abantu benshi, uzavuga ngo hamujambo. Noneho bo bagusubize bati hatujambo, cyangwa se umwe abasubize abahagarariye, ariko biba byiza mwese iyo muvuze ngo hatujambo. Ubwo urasubiza ngo hatujambo kubera ko muri benshi. Noneho ubwo iyo umuntu aguhaye ikintu, akaza akaguha nk'ibyo kurya cyangwa se akagira gute, hari ijambo umusubiza, uramusubiza ngo asante. Ugarukira aha ngaha, asante. Nanjye nguhaye akantu cyangwa se umuntu aguhaye ikintu, wamubwira ngo ugiye kumushimira, umusubiza ngo asante, urakoze. Asante, urakoze, ari umuntu umwe. None iyo ari benshi, iyo ugiye gushimira abantu benshi gukorera igikorwa cyiza cyangwa se hari icyo bagukorera, uvuga ngo asanteni, ukongeraho akajambo ni asanteni, ubwo baba ari benshi. Asante umuntu umwe, urakoze. Asanteni, murakoze muri benshi. Asante sana, urakoze cyane, ubwo uri kubwira umuntu umwe. Asanteni sana, uravuga ngo asanteni sana, murakoze cyane, uri kubibwira abantu benshi. Asante sana, urakoze, uri kubibwira umuntu umwe. Asanteni sana, murakoze muri abantu benshi. Ari abantu benshi bakurikira igikorwa cyiza, ngo asanteni sana, murakoze cyane. Habari, habari bivuga ngo amakuru. Habari, amakuru. Habari, wahura n'umuntu mu nzira, habari, amakuru. Mugenzi wawe, habari, amakuru, avuza ngo Njema, ashobora kuvuga ngo ni njema, ni byiza, cyangwa se habari njema, amakuru ni meza. Hano ushobora kuvuga ngo habari njema, uhita umusubiza njema ni gutya, habari njema, uhita umusubiza ngo njema ni meza. Habari, nawe nsubiza habari njema. Kadukomeze noneho. Habari za asubuhi, amakuru y'igitondo. Asubuhi bivuga igitondo. Habari za asubuhi, amakuru y'igitondo, ugahita usubiza ngo njema, nabwo ushobora kuvuga ngo ni meza, kuko wowe niba ari atari neza, habari za asubuhi si njema, cyangwa se wasubiza uti si salama, ntabwo ari neza cyane. Habari za asubuhi, amakuru y'igitondo. Habari za mchana, mchana bivuga amanywa, cyangwa se amakuru yo kwirirwa uhera umuntu nka nyuma ya saa sita, ntabwo azavuga ngo habari za asubuhi, kandi nyuma nkuko mu Cyongereza tuvuga ngo good morning cyangwa se good afternoon. Ubwo good morning, habari za asubuhi, good afternoon, habari za mchana, ni uko nguko. Kwa heri, iyo uri gusezera umuntu, buriya iyo umuntu mwahoze muraganira wamusuhuje ukavuga uti hujambo, wasubize sijambo, cyangwa se wasubize ari benshi hamujambo, ukavuga ngo hatujambo. Hari uko ugiye kubasezera ugira uravuga ngo kwa heri cyangwa se kwa herini muri benshi. Kwa heri ubibwira umuntu umwe, kwa heri kumusezera, kwa heri, bye bye, kwa heri, cyangwa ngo kwa herini ari benshi, uri kubibwira abantu benshi. Habari yako cyangwa se habari zako, amakuru yawe. Habari zako, amakuru yawe ni njema, ni meza. Habari zako njema, habari zako, subiza habari zako njema, unasubiza ngo njema. Habari zako, amakuru yawe, cyangwa se habari yako. Habari zake, amakuru ye. Habari zake, amakuru ye. Bivuga ngo wenda nshobora kuba mpuye nawe nkakubaza ngo habari zake mamako, habari za mamako, habari zake, ntimvuge ngo habari za mamako, amakuru ya mama, kuko twari dusanzwe turi kumuvugaho. Habari zake, amakuru ye, uzavuga ni njema, cyangwa se mbaya, ntabwo ari byiza nyine, cyangwa se amakuru ntabwo ari meza. Kadukomeze none aha ngaha. Umeamkaje, waramutse ute? Umeamkaje, waramutse ute? Umeamkaje, umuntu mu gitondo muhuye, wenda ugiye ku kazi nawe ugiye ku kazi, umeamkaje, uvuga vizuri, naramutse neza. Vibaya, nabi, wenda ushobora kuba wabyutse uri muri stress, cyangwa se hari umuntu waguteje umutwe, cyangwa se iki. Umeamkaje vibaya ni nabi. Umeamkaje vizuri, ubundi ni byiza kubera ko uzi ukora. Umeshindaje, kushinda bivuga kwirwa. Hano umeamkaje hari ikintu bita kuamuka. Kuamuka, kuamuka bivuga kuramuka cyangwa se kubyuka. Kuamuka, amuka, uri ngo ubyuka, amuka, amuka, byuka. Umeamkaje, je ese waramutse ute? Umeamkaje, ese waramutse ute? Umeshindaje, ese wiriwe ute? Umeshindaje. Hujambo bibi, uvuga ngo umeze ute kanaka. Hujambo bibi, umeze ute kanaka, uvuga ngo wenda njema, njema. Hujambo bibi, umeze ute kanaka, uvuga njema, njema. Umeshindaje, wiriwe ute? Umeamkaje, waramutse ute? Odi, odi, kubisha mulango, ugira ukuzu ahantu uvuga ngo odi, ugakomanga. Odi, bakabwiwe muravuga ngo odi, utuvuga ngo karibu cyangwa se karibuni ari benshi. Odi, karibu cyangwa se karibuni, uzaza utandika ngo odi, musubize ngo karibu. Ikaze, baba ari benshi gukora ngo hano ngo asanteni, uzatuvuga ngo karibuni, mwikaze. Karibu, karibu ni umuntu umwe, karibuni ikaze. Odi, iyo ugiye gusuhuza umuryango cyangwa se ugiye iwabo w'umuntu, uravuga ngo urakomanga, uravuga ngo odi, uravuga ngo karibu, karibuni, muze. Shikamoo, shikamoo ni indamukanyo cyangwa se ni indamukanyo abantu batoya bari mu kigero cyo hasi basuhuza abantu, baha ikaze abantu babakuriye nyine. Nk'umwarimu yagiye mu ishuri, kubera ko abanyeshuri abari kubigisha baraza ngo shikamoo mwarimu, none mwarimu akababwira ngo marahaba, murakoze, bamuha ikaze nyine. Shikamoo ni indamukanyo isuhuzwa n'abantu batoya bayikoresha bari gusuhuza abantu babakuriye cyangwa se babasumba cyangwa se bari hejuru yabo. Shikamoo ukavuga uti marahaba. Shikamoo uri gusuhuza umuntu mukuru uri kumuha icyubahiro. Shikamoo nyanya, uri nyogokuru nyanya. Shikamoo nyanya. Shikamoo baba, uri guha ikaze mama. Shikamoo mama, n'ibindi n'ibindi. Okay, kuagana, kuagana ni gusezerana. Kuagana, kuaga ni gusezera. Kuagana gusezeranaho. Kuaga kugurikiza no gusezera. Kuagana ni gusezeranaho, gusezeranaho. Iyo ngo kwa heri, twakabonye hano kwa heri, uruti kwa heri. Bye bye, kwaherini muri benshi. Lala salama, uryame neza cyangwa se usinzire neza. Lala salama rukubwira umuntu umwe. Lala salama uri kumusezera. Lala salama, ryama neza. Cyangwa se uri gusuzuma good night, lala salama, cyangwa se uryame neza cyangwa se usinzire neza. Tuonane kesho. Kesho bivuga ejo. Leo, ijambo bita leo bivuga uyu munsi. Leo bivuga uyu munsi. Leo uyu munsi. Leo.